Nibwo biki? Buretse, ninde wakubwira ngo unyambare ishuji? Ariko se madamu, ubundi njye nkubaze, ubundi wowe uzagera ugakomesera amakariso yanjye, ngende ndazirikurira izindi. Ubu ni Ngenda zirya, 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 zirya. Buretse, Umva, ndakwiyamye madamu, ndakwiyamye. Ndavuze ntabwo urenga aha ngaha. Buretse. Madamu. Buretse. Madamu, wiyame, madamu, wiyame turwane. Ese reka Njyewe uzajya nkubaze. kugenda umesera amakariso ngenge. Urambara amakariso, uri abadamu, uri umugore. Njyewe mbona ishuri ijipo yawe, ngenda kuyambara, ahubwo njye ndakora nkigendera. None wambaye ishuri jipo yanjye, ubwo urambaye. Urumva? None natubogisa. Yewe we, papa, mama. Kiriya gikariso ni cyane nambaye kirimo inda, yewe we. Wowe se? Inda zirandiye n'izina ry'Imana. Ntituzohoza kukimesa, umuntu azajya ajyana indazimurya, indazimurya, indazimurya. Papa, kiriya gikariso ni cyo kirimo inda. Ahubwo iyo nabonaga ni Kirimo inda ni icyawe. Garuka. Ikirenge. Kirimo inda ni icyawe. Nzakomeza nzambara nyoko najyanga kumesa ikariso, nzakomeza. Mama, yashira. Ntabyana. Ni papa, mbonye uri kuyambara mu cyumba, ngenda bibonye papa. Ntabwo ndayambaye. Ubundi papa, Madamu, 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 uzafata y'umwana wawe nkabere. Papa, ni gute uzafata ukambara ishyira ijipo ya mama n'ikariso? Ni gute? Madamu. Genda. Madamu, nabere. Ndahamagaye umuyobozi. Madamu, njye nabere. Madamu, fata igiti. Madamu, fata igiti. Nanjye ejo bundi yaragiye Reka yambaye turebe. bogisi yanjye yishyiramo inda. Madamu. Papa rero yashyizemo inda bogisi Ndaza yanjye. nkabeta, nzambara, dore ngiyi. Yesu we, mama, nishyira ijipo yawe irimo yayishyize orange. Ahubwo reka nze mfate n'ikariso nambare, madamu. Ahubwo nayo irebe neza.